handu ko muze ntari kitse nibaza bakuba rekorekane rekaniye kugiyumvuze rekaniye kugiyumvisha icyo wavuze ya nimumbwire nimumbwire urumva icambe ngore ntarakandagira hano nimwe muhamugejeje ukuri guca muzika ariko ntago gushya sibyo sibyo dufite amakuru yuko hari bitangaza makuru n'ubundi byavura urugo ruhituranye uru rugo ruhituranye ntago rwituranye ariko nawe waduhukuri sibyo mwese ubuduhaye ukuri byagutwaye oya no kugurira ni aka baturage ari kuvuga ngo ari kuvuga ngo cyane no muburiri kirimo nacyo kiri mu byasohoye cyo muburiri tuje gufata inkuru nimukangira injajwa ntago ndi injajwa uko ngiye kubisobanura imbere y'umugabo wa nikuruvuze ubandi amwifatiye n'umugore Jean Sabimana niko babasirase bana yaje kuza gufata telefone anyandikira message 48 zirimo ngo ndakagore ndakadayimoni ndakagini ndi nyina sinigizana namubyara rero avuga ko mwanga ariko muzikuri nago mwanga ahubwo nashaka ko mwanga nzamwanga wanga mama wawe mupfiki ino bwo nuko avuga kwa mwanga yageze mwitangaza makuru uyu mwana navugiye imbere ya ribu ndababwira n'umwana akimara kunyandikira message zimeze gutya z'urukoza soni gutya ko ndakadayimoni ndakagini ntabwo yabyagwa n'igini njyewe mu maraso yanjye nibera ryamwonyeje ndarivumye ntagazangira kwitwa umwana wanjye azangira kwitwa umwana wanjye hari bindi ntera zifashemo nubwo buryo umwana namuciye mubona wonyeje umwana se nashaka kusaba imbabazi azazisaba umubyeyi akavumura nk'umubyeyi nazi akabura nikaboneke ni nyina w'umuntu ariko imivumo y'ababyeyi ayisagira gutya agaragaza ko ntari nyina oya ntacyo wowe ugomba kwera ukera kuri we ukamuha imbabazi yewe se nzamubabarira nimara kuko imbabari na imbabazi na none reka nkubwire nibyo bikora imbabazi nta imbabazi zitambuye ntago rindya zitekereza aho gye eh ntago rindya ngubise nambaye ubusa uko nakaraye soka anzi imbere y'uwo mukobwa w'umukozi nambaye ubusa ndabinginga ngo nibame n'igitenge baranga abaturage barahurura mwo mudugudu yanyanitse yanwajije isa ni kuva na kera aba bose turabana nabo ukubite wambaye ubusa yankuye hishuka arankubita ndamubwambara umugabo ankubita imana ireba mu mutima nzi neza kuzamubaza ahangaha nimanitse akaboko pfukamye imbere yanyu n'imbere y'abaturage n'imbere y'imana nimba mbeshe kano kaboko kabe pararize gacikaho imana ishyiraho ikimenyetso kidashira nimba naramusanganye niyo ndaha i kigali babana imana yo mu ijuru yasarura urwobo ndugwemo ni ukuri kw'imana naramwifatiye babana subayo kabiri babana nk'uko musanzwe mudukurikirana ku mateleviziyo agiye atandukanye ari mu gihugu cyacu nk'uko musanzwe mubizi hari inkuru iri trend mu Rwanda hirya no hino mukomeje kwibazaho no gutekerezaho ariko tugiye kubamara amatsiko twegera abaturage twagenze urugendo rurerure nk'uko bisanzwe n'impanuro TV n'inzu zacu TV ni Kiranuka TV ni Karos TV ni Ukuri Nyako TV yego rero turimo tugenda inkuru zanza abaho Silas muhanzi mwese mukunda mukurikirana kenshi cyane twahabagereye aho atuye tujye kugenda tubaza abantu ibintu tumaze igihe tubona twumva abantu byababereye urujijo ese ni ibihe ni ukubera iki niyihe mpamvu kuko byateye confusion umugore uti umugabo yarampemukiye umugabo uti umugore niwe uri mu makosa none tu byose ni ku murongo ari ikintu muza se okay ubwo rero twahageze muri karitsi urumva ko abantu bamuzi bagiye bamuzi turashaka gukuraho urujijo rwose kuko ni umukozi w'imana birashoboka ko shitani yakwata ku rugo ariko se madandizera yuko ahangaha ariho ariko iyi nzira turimo niyo iyi nzira ubwo niyo turagerayo tubaze abaturanyi tubaze abantu nyine turusheho kumenya amakuru kuko njye narababwiye hari ibintu tujya tuvuga rimwe na rimwe bikajya ariko niyo mpamvu tuvuga tuno reka twihagurukire twigende twakoze ibirometero byinshi kuva saa 12 turi mu muhanda tugejeje hafi saa 8
yego saa 8 zirabura iminota mike turi mu muhanda rero nuva ngo twebwe tugiye kujyayo tubaha makuru tubahe buri kintu cyari cyo cyose tubashe kumenya ngo ese ni ibiki bimeze bite mbese nkuko mugenda mubona turi mu muhanda turimo nta bantu turahura baba babizi neza abana abana babo uyu mugabo ni wagutabaraga papa twavugana wakwemera kutuvugisha reka twegere uyu mugabo abitubwireho nawe muri makeya kuko ni ibintu biba bigize birashobora ko shitani yatera urugo ariko nta nubwo aba ari byiza yuko abantu bayoberwa amakuru kandi amakuru baba bayazi kugira ngo duhuze ibi bintu none twumve icyo twakora buri muntu wese turabasuhuje neza muraho neza njyewe nitwa nizere yuko umeze neza njyewe nitwa Pasteur Juste nkorera mfite ikinyamakuru cyitwa Ukuri Nyako TV ariko turi kumwe n'amateleviziyo atandukanye harimo Kiranuka TV Inzozi Zacu TV Karosi TV Impanuro TV hari inkuru zimaze igihe ziri gucaho z'umugabo witwa Nzabahayo Silas ese waba umuzi ndamuzi uramuzi neza dufite ikibazo kigira kiti umugore yaraje uta umugabo wapi byaranze umugabo nawe utari ku mugore yataye urugo ayo makuru wayaduha gute kugira ngo abantu badukurikiranye babashe kumenya byibuze ukuri basi kuko byagenze twabaturanye ko hano turi mu baturanye siko bagiye banaregana ko bagiye bajya no ku kagari nyuma yaho nanone ko n'ubuyobozi bwaje nyine kubagabanya ibintu hano mu nzu bakabigabana uyu nguyu agahitamo kwigenda ko yamwimye n'amafaranga byakomeye yamwimye amafaranga nagende nuva Silas yarimye amafaranga umugore ngo agende nta n'ikintu amuhaye ubuyobozi bugahaguruka bakagira nabo bashaka no kujya kumufunga bagahamagara naho nirima noneho abonye bahamagaye irima bagezeho bavuga abayobozi ngo ntibamuzane uwo mugabo yigize iki ubwo nibwo yagujije umudugudu amafaranga 10,000 nibyo yahaye iyo nguwe atigamo ibintu arigende ubwo bishatse kuvuga se ahubwo abantu twaba twita ko Silas akize ahubwo akaba akennye sinzi wenda niba urumva ko nayo mafaranga yarayagujije ubwo bishatse ko umugore wasanga arashatse kwigenda ariko Silas nta mafaranga afite we ntayafite yarayagujije umwana wahavaga na yari afite ko ari n'umwana wahavaga nayo ngo yari yarikopesheje ibintu ari kuvuga ati se ngewe amafaranga nikopesheje ndayakura he ndayabona gute ibintu nikopesheje amubwira ati nagende ngo azagaruke icyo gihe yamubwira ko azagaruka ari kuva gatandatu none se nk'amakimbirane weho nk'umuturanyi wa bugufi nigeze kumva n'umudamu abinganiriza ko wabakijije wabonaga aturuka nk'uko iki amakimbirane se amakimbirane urebye se ko ahantu ibintu byavuye ko umudamu yavuga ati ngewe umugabo arananiye nageze n'i Kigali nsanga yifitiye indi shureke naho yabaga rwose ngewe namwigereyeho baramushyiriye sinzi icyo yaramushyira ariko yavuga ati sindi kwibuka icyo yaramushyira ariko avuga ati ngewe namwigereyeho ntabwo yari azi ko magira ndahamwisangira uwo mugore bavuga ko ari umuntu w'umugore wagahantu haruguru njye simuzi neza uwo mugore bivugwa ko nawe yashenye yashenye yatandukanye n'umugabo nibyo se kuko yarashenye yarashenye baratandukanye ubwo ahangaha ni mu rugo kwa Silas urakoze cyane nawe uri umuturanyi yego nk'uko bisanzwe rero ahangaha niho mu rugo rwa Silas
niho mu rugo rwa Silas tuba tugira ngo buri kintu cyari cyo cyose abantu abari bo bose uyu ni wa muhungu wawe yego yego abantu abantu bamenye yuko ukuri nyine kujya hagaragara yego yemwe yemwe barahari abana papari papari nawe zabita wa mugabo uvuye gutasha uduka none se ni karibu Nisa nisa. Twa tubasuye. Muje kuyiramuka. Angenje hano nyine ku kubintu n'ibindi. Naye zikiri muzanye na Helene. Ntago byakunda. Kibishoboka. Kandi kintu nabamari. Eze kiyeri mu rugo na Helena ubazanye hano. Nta kintu nakumarira nka rikarika. Iyi ntaga inkuru. Hani byo ni uburenganzira bw'umuntu. Yego, urakoze cyane. Jyewe ibiganiro niba ruko bimeze nabitanze. Yego. Ushaka kuvugana nanjye? Ntabwo agomba kuzana wiye. Ariko icyambere. Ntabwo muje kuduhuza nta nubwo muje kutubanisha. Handuko muze kandi kitsinye bakuba rekorekane rekane kugiyumvuze. Rekane kugiye byinshi. Icyo wavuze? Ya nimumbwire, nimumbwire. Urumva? Icyambere. Ubore ntarakandagira hano nimwe muhamugejeje. Ukuri guca muzika ariko ntago gushya, sibyo? Nta nuko urufite kuruta uko mfite. Yego nyine niko tuje gushaka. Ariyo mpamvu uyu mudamu tumuzanye kugira ngo tumenye ngo ibyo atubwira bihuye nibyo wowe wagasobanuye uri umuntu muri kumwe Silas niba muri kumwe mukaba mufitanye ikibazo kuri kwawe siko bimeze nawe kugusobanura kuri kwiwe hanyuma abantu babashe gusobanukirwa ariko ninze nkafata kote yanjye nkigendera nkajya gushaka iyo mugore nta kuri mba nkubwire kuri rero nicyo gitumye tuza icyo nzi cyo nakurikiranye ibiganiro byanyu sibyo nakurikiranye ibiganiro byanyu urumva ndahamya ko mutazamwe n'ukuri kandi noneho reka mbabwire ntago mwa iki kintu ntago mwakinteguje sira nari kuguhamagara kuri telefone kwa yikuyeho ni wowe umpamagara ukambura wenyine mu banyarwanda uguhamagara turebe no ko ndi hano wowe urampamagara ukambura mu banyarwanda wose uguhamagara cyane rwose sira si bya Yesu ni ku murongo suko nica murabigenza tu nica mu bwo nyine ndamenya yuko Bravo kwa yishizo uyu muno na ase. Kwa yishizo uyu munsi. Bo fata abaturage hariya hose, abaturage hariya hose. Bose uvuga uti mwa baturage mwe muzi hano.
hanyuma ubundi yes ariki iciye mu nyine ntago wamuhamagaye kuberako se none se ntago ntago wamuhamagaye ntago wamuhamagaye mu gitondo yanga gucamo nejo niriwe nguhamagara nejo ubundi niriwe nguhamagara kuva cyagiye twavugana ariko gwe telefone ishobora kunyereka ko ibiri kuvuga rukuru none se ugonda kubeshya ngo bimarire iki none ubwo ubanze kutwimye inkuru bigenze bitereva icyo tubwiye nuko tureba abaturage hanyuma se abaturage baraza kutubwira ukuri kuhe kudaturutse kuri nyirubwite sibyo tufite amakuru yuko hari bitangazamakuru n'ubundi byavuye ese cyo urugo ruhituranye urugo ruhituranye ntabwo rwituranye ariko nawe waduhukuri sibyo mwese ubuduhaye ukuri byagutwaye oya no kugurira inaga abaturage turabana ari kuvuga ngo ari kuvuga ngo kandi no muburire kirimo nacyo kiri mu byasohoye cyo muburire tuje gufata inkuru kimukangira injajwa ntago ndi injajwa ibyo Silas avuga rimwe na rimwe abantu baradukurikiranye kandi bari kubyumva bari no kubibona kandi bari no kubibona umugore wagira uti nta mubera mu buri muri abo baturanye mada sori gatutu turi imbere y'urugo rwawe turi imbere y'umugabo wawe umugabo wawe hari amakuru avuga yuko yagufatanye n'abagabo 9 usambana akavuga ko hari inzandiko zihari afite wowe ubwawe wasinye umusaba imbabazi impamvu twe twavuze ngo reka tuze kwari ukugira ngo ibyo utanga mu itangazamakuru wongere ubihamiriza imbere y'abaturanyi uvuze ko uyu nguyu ari umuhungu wawe mukuru umugabo wawe Silas nguriya abaturanyi ngaha yego ibyo Silas avuga kuri wowe niko kuri ntabwo ari ukuri kuko niba yarafatanye n'abagabo 9 asambana ntabwo yafataga mu ibanga ngo abihererane n'ibanga nabo bagabo yafatanaga nabo babaga bahari araberekana abagabo yafatanaga nabo yerekane n'abagabo yerekanaga yafashe nabo nize mapura zizane nanditse ikibazo cya kabiri ngiye kukubaza akunze mudukurikiye ngiyewe uwanga amazimwe ngo abandwa hagira gute habona ngiye nkora akazi k'umwuga w'itangazamakuru ndi umunyamakuru bityo rero simbogama ngo njye kuri Silas kuko tuziranye njye ku mugore wa Silas kuko hari icyo dupfa oya ikindi kibazo gikurikiyeho uvuga yuko ubwawe wahagurutse hangaha ukajya mu mujyi wa Kigali ukamusangana n'undi mugore utari wowe niko bimeze ibyo ni ukuri cyangwa se ukuri mpagazeho n'amaguru yanjye n'Imana yo mwijuru ibireba ibizi n'umutima wanjye nanabeshaga abaturage nkababwira ngo munguriza amafaranga ngize ikibazo gikomeye ngekura umugabo aho yiganjyanye ibikoresho ngira ngo ndebe uburyo namugeraho njyewe ni ukuri kwanjye iryo shuri yararyigaga iryo shuri njyewe ntago mbizi nimba yararyigaga namusangaga iwe mu rugo narahageraga aho yambwiremera nkamubura nkahita afatiraho ariko ari inkuru nigeze kubona bivugwa ko akurikiyeho buretse uyu mudamu nanone afite ikindi ashinja umugabo wiwe avuga ko umugabo wiwe yabyaye abana handi ibyo nabyo ni ukuri ukuri ndagusubiramo nkuko nabivuze uwo mwana babyaranye ahanga turi imbere y'abaturage ndabisubiramo ni umwana nareraga mu mutarana nabyeye muri batisimu baza kujyana iwabo bagiye mu bukwe ntibagarukana mubaza impamvu atamugaruye ambwira ko bapfuye computer atagombaga kumugarura bagiranye ikibazo hacuze iminsi bamutuma kuri ADPR mareba baranamuhagarika imareba ku rusengero rwawe ntabwo yahakandagira ngo ajye kuririmba hanyuma nyuma yaho njyewe vuba hanagiye yo kusura uwo mudamu ndamubaza uvugishije ukuri umwana ni uwacu ni Silas wamubyaye umugore arambwira ati manitse amaboko yanjye mvugishije ukuri umwana ni uwa Silas nubwo atanafasha ibyo yankoreye byose ndabizi n'umwana ni uwa Silas ibyo byose uvuze ibyo sinamufashe itangazamakuru ibyo sinamufashe kubisobanura imbere y'umugabo wa niko bivuze uwo ni amwifatiye n'umugore Jean Sabimana ni uwa wa Silas imbere y'umugabo wa muri yakuba wa Silas Silas yavuze ko atari uko ngo ko baka inkuru uko umugabo wawe uko umugore wawe asobanura ibintu ibyo avuze byose ni ukuri cyangwa si ukuri twe nibyo tuje kwishakira nta kisubizo ubona niba hari icyo yadusubiza yakidusobanuye Silas nawe ntukaruhanye yavuze ko umuntu ushaka ko baganire atazana n'uyu mugore kuko nturi umuyobozi w'umudugudu nturi n'uw'akagari uri umunyamakuru icyo yavuze ni icyo rero ahubwo nutinda hano ukarya inkoni byose reka mbanze mvugishe mutekano akareka wamutwaje matera nibyo ibyo wamutwaje matera agiye yarayitwaye matera
nyine yimutse warayimutwaje yahukanye narayimutwaje uru muturanye ari muri karitsiye hanyuma ibi by'amakimbirane y'uru rugo bizihe cyo nabyo yubonye ubona ari nduri mu makosa byonyine nago mbizi akandi gatoya kari aka makobwa nabona makobwa gufana makobwa ninde ninde uri inyu ninde uri mu makosa ari Silasi n'umugore we naba mbabeshe pe eh nabyo uzuri umwana n'ubundi weho nkuko nkuko mwese mubireba rero tuvuye kwa Silasi mu rugo turi mu karitsi tugiye kujya ku buyobozi kugira ngo naho baduha makuru y'iki kibazo kuko mubigaragara nuko nuko mubigaragara ukigera muri karitsiye ubona ubona ko umugore yahuye na karengane ariko kandi ukabona na Silasi nawe yahuye na karengane sibyo ruko eh kibazo cya Silasi kimwe arategura nta karengane yaza kuba yarahuye na muboneka niho yateguye mu byukuri yaza kuba yarahuye na karengane cyo tubyizanye abenshi baradukurikira no kwitangaza eh cyo nshaka kuvuga iyaba ariwe waruhagaze mukuri ntabwo abahisha ukuri imbere y'umugore wiwe ntabwo abahisha ukuri imbere y'itangaza abavuze ukuri noneho ijambo avuze turashaka kuza kwanariza ijambo rivuga ngo umuntu nkeneye inkuru ntakuye kuzana n'uyu mugore bisobanuye ko hari akantu agombaga kuduha tugakora inkuru uko ashaka uko abishaka bishatse kuvuga ngo n'ibitangazamakuru byahavuye byapangiwe byakoze uko ashaka we byakoze uko ashaka ntabwo byakoze nk'ibinyamwuga ntabwo byakoze nk'ibinyamwuga bishatse kuvuga ngo kuba twebwe tuzanye umugore twagira ngo turebe impande zombi ariko uruhande rwa Silasi icyo avuze cyo ni uko nta nkuru noneho byongeye kuba tuzanye na Ezekiyeli ni umwanda ukomeye Ezekiyeli niwe ufite imbarutso ya byose kandi Ezekiyeli narakubwiye none se Ezekiyeli niwe wabwiye Silasi ngo najye guca inyuma y'umugore y'imicuri imwe ebyiri eshatu enye eshanu iyi ni kiranuka ni impanuro ni impanuro TV ni inzozi zacu TV ni ukuri nyako TV uku niko kuri nyako ubundi mujye mureka tubagere kuri teri tubahe amakuru mu bigaragara uwo tinza hariya kandi Silasi afite sentire ntwari ntabwo ntazi kawe reka nkubwire ubonye uriya mugabo tubajije agatitira ntega amatwi sentire ntwari ntabwo ari sentire ivugwa ku rurimi sibyo umwanya tuhahagaze iyo aza kuba ari umunyentambara azi gukereye intambara aba yabikoze burya bajya baca umugani mu kinyarwanda ngo akagabo gahimba kandi kataraza ntuzapfe kubona umuntu ngo uhite umusuzugura gutyo utazi icyo yibitseho so niyo mpamvu ngiye iyo nje gukora inkuru nyikora ntafite uruhande na rumwe mbogamiyeho nkayikora nk'umunyamwuga nkayikora nk'umuntu ushaka kugira ngo mereze ukuri abantu ntagize mimiyaga ugiye kunkangara ngo noneho ngo wankubita ngo wagira gute aho ngaho bawirahuriyeho amakara icyiza babyumvaga abantu badukurikiye se kari abanyabwenge basi kure oya ngo uriya mugabo uduhaye amakuru ngo biragenda gute bariya bose bababwiye ngo nago duturanye uriya bamwe imbere mu rugo uriya mugore mwabajije bwa mbere ngo nago duturanye niwe tubana mu gipangu abamwinegisi y'inyuma yanze kubaha amakuru kuko n'ubushize bankingurira niwe wese uhamagara umugabo aramubwira ngo bankingurira aza kuntumbura mu gikoni bankubita wa mukobwa bari wuntabara uriya mudamu bari abandi barebare impamvu bamutinya hari nko none narabagurishije kugira ngo mpahe yagiye kuyibaka mu rwayo isubiza mu nzu yarabahabuye rero nta mpamvu nimwe bavuga inkuru yiwe kuki se ugera mu ese ese hari ukuru ntabe yana gusa uriya muhungu wo mubajije wese ngo ni nyina mugura ko ndakagore ndi umugore avuga ko ntari nyina kuvisa yamujyana aho ngari Kigali kuri iyo shoreke yagarutse nta bwenge afite n'ishuri yarari tayise yari mukuyemo nagiye mu miryango mbatangariza ko umwana yanze kwiga umuryango uramwinginga harimo witwa Bukuru Auguste aramwinginga aranga nguyu n'umwana nabyaye niwe mukuru ufite hano yitwa Prosper Nyabusubiza ngwino tuganirize ngwino tugire icyo tukubaza niba nta kintu gutwaye ariko nta kintu byamutwa Prospe uraho neze kamba neza usuhuza nishimiye kukumenya kuri umuhungu wa Silasi kandi w'imfura twari tuzanye na mama wawe tuje mu rugo iwanyu tuje kumenya ibi amakimbirane ari hagati ya papa wawe na mama wawe ariko akavuga yuko nawe wanze mama wawe mama yawe mwapfuye iki cyatumye wanga umubyeyi rero avuga ko mwanga ariko mu by'ukuri ntago mwanga ahubwo nashaka ko mwanga nzamwanga wanga mama wawe mupfa iki
nyine ubwo nuko avuga kwa mwanga yageze mwitangaza makuru avuga ko ndo mwana we ariko hanze mu baturage uramutse ubajije abaturanye bakemera kuganira nawe yakubwira ko ubwe yahagaze kuka bakubwira ko ubwe yahagaze kuka rubanda akavuga ko nakira umwana we bitewe n'iki bitewe nuko ajya kugenda naramubwiye ni dororagiye ariko dore wigende ushwanye n'abaturanye kuko hari igihe ushobora kugaruka ibi ntandaro yo kuba yambwira gutyo agatangaho rero ngewe nta kibazo mfitanye nabo ariko nashaka ko tukigirana tuzakigirana mwese muzamupfiki urabona uyu ni mama wawe ni papa wawe ni nabyiza yuko ukashobora kwitambika mu ntambara dore ikintu cy'ambere tuzapfa ni ibinyoma bye ibinyoma gute jambo ikinyoma ntambwe muzika ya nyine ibinyoma afite kuko hari ibyo avugiye no nge sindi buhagarare ngo mvuge ngo ibyo ari kuvuga hari ibyo atazi cyangwa se hari ibyo ubwe hari ukurazi ariko hari n'ibyo ari gushyiramo by'ibinyoma hari iby'ukuri by'ukuri ariko hari n'ibyo by'ibinyoma umuntu yababwira mukumva ko bitabaho kuba warara mu nzu imwe na mukeba wawe byongeyeho mu cyumba kimwe n'ibintu bitabaho none umwe yababwiye ko yaraye yababwiye ko yasashe isuime ni akikora aravuga ngo babikore ngo arebe cyangwa murushije anga kiyorosi ko byabayiriye ahantu utarumva we umva cyo ni ibintu byabereye ahantu ntarindi ariko ajya kuvayo yambwiye ibyo nzahasanga wagiyeyo nagiyeyo ugenda mamara nande mbere yuko ugiye nari navuganye nawe nge na mama twari turi kuri kondisi imwe yuko ngiye gutara makuru kuko viye afite undi mugore hanyuma viye wawe wari wigeze umubwira ko ugiye kuza kumubwira oya ntabyo nigeze mubwira wahamenye uterera aho ngaho nyina niwe wabamura we yarandangiye kuko nabanje kujya Kigali njya kwa marume marume rero andangira karitsiye ariko niyanjyanayo uyu nguye akajya ambwira ngo nindamuka ngezeyo ngo bashobora kunyica cyangwa se bakandoga ngo sinze kurya ibiryo byabo ariko nge njya kujyayo nahamagaye vendamo bazango wigahe ambwira aho yiga ku ishuri niho namusanze mamusanga nawe bimutunguye anyereka ibyo biga anyereka n'uko bikorwa hanyuma kugira ngo ataza guhamagara uwo mugore akamubwira ngo natahe cyangwa se avaho ngaho kuko hari umwana uje telefone ze nese nzifata n'igikapu cyenda gifata kugira ngo ataza kugira ibyo akeka twaratashye tugirana mu rugo afite urufunguzo rumwe na hariya rurahari hanyuma rero ubwo muyandi magambo wako urufugwa ntawuhari we ntawe wahasanze nawe si ukuvuga ngo nawe nahasanze ntawuhari nabamari naba nahari uwo mugore ntawuhari kuba papa yaravuye hano agiye kwiga n'uwo mugore akava inaha agiye mu buryo bw'akazi bwe ntabwo bivuze ko papa yahise amucyura kuba yaramufashaga nawe yabivuze neza ko bajyaga bamufasha n'abaturage ba hano bagiyemo rwose bakubwira ko ariko abaturage ubona ko bafite ubwoba bwo kugira icyo batangaza kubera imyitwarire ya papa wawe hano muri karitsiye ngo akubita shote kandi induru zikavuga kuko iyo aza kuba ari umukristo ngo afite mawashi irenze abaduhaye umwanya akatuganiriza si makamenye ko izo mawashi azifite ariko papa ntabwo ari umunyamahanga ni mawashi papa ntabwo ari umunyamahanga urumva yaba ari umunyamahanga basohoka ntabwo ari umunyamahanga fata icyo ngicyo ko papa atari umunyamahanga noneho nagusaba akantu kamwe kumusuhuza ntabikora mama wawe gukubita cyagiye kuri ribu ko bakubujije kusuhuza babimburije se kuri ribu se ubu tujye kubabaza ntabwo bakunyize ngo usuhuze ukanga ati na papa ntiyamushuhuje ntabwo arigenda amusuhuza njyewe rero uyu mwana koko ubwa mbere tujya no gukora amakuru twarajyanye kandi usibye kwaca mukuri kuko kwaca mukuri nanahamagaye njye nanahamagara nyir'inzu tumaza ko uwo mugore ahari yarabitubwiye hanyuma tugeze Nyanza n'uyu mwana ubwo twatekaga imitwe dushaka amafaranga uyu mwana duhamagara se atubwira ko ari kujya muri Uganda yagiye turagaruka n'uyu mwana
nyuma guma mu rugo hanyuma nyuma za kuza kumbwira ngo papa namuhamagaye ngo tuze mu kibazo cyanyu nge nshaka kumenya ukuri kwanyu ati ndaje duhurire mu rugo uyu mwana yaraje yabaga kwa nyirakuru mu kabere araza hari mu rugo isena ayamubwiye ngo araza dutegereza se biranga saa 10 ziragera umwana naho bari kwandikira na message hari ko kagari ndabereka abantu bababonye na mutekano yarababonye umwana yese agenda itasanga se ubwo avuye kuri ADPR nyabagendwa amusanga nuze hari aniho buririye imodoka ku kagari umwana arampamagara aramba ndamuba namuhamagaye ndamaza ni sa prospect ubundi cyagiho ujya yubwambere ko hari undi munsi ari yavuye yinyabyayo uva yubwambere imyenda papa warayibonye te nta mwenda numwe papa nabonye nyese yagiye he yayishize he arambwa ati nago ndabimenye ndambwa no nkuri cyane neza unamubaza imyenda hanire umwana ndamubaza se so mwabonanye ati papa nago ndamubonana ni isaha muri ako kanyu umuntu ahita nerufa nambwa ngo se umwana wawe ko ari kumwe na se babana i Kigali nibwo nese mvuga nti uyu mwana ari kunywa naho politiki kuri se njyewe ntaza amakuru nukuri ku imana nicyo cyese kintera ubwoba hoya ndababwira cyaneye kumwanga ubwo bahise ubwo umwana waramwanze bahise bagenda i Kigali ubwo ikintu cyatumye rero umwana mwikuramo ni ikihe nyibabwire nyibasobanurire ariko impuhwe ariko umwana wawe ariko impuhwe za kibyeyi zihoraho uri kumva impuhwe za kibyeyi kuko zihoraho hari cyo ndi buvuge kugira ngo njyewe mvuge ikintu ntangabagabo kuri RIB umuyobozi wa RIB uyu mwana yaje kuza gufata telefone anyandikira message 48 zirimo ngo ndakagore ndakadayimoni ndakagini ndi nyina sinigize na namubyara nongera kujya ku kagari ngiye guhura na papa we ngo tuburane nago mbizi nimba yarabimenye hanyuma nibwo nahamagaye ku kagari ndababwaniza message umwana anyandikira nizi barambira ngo ninzijyane bazirebe nzijyanayo nyimara kuzijyanayo uyu mwana amenya ko navuye arongera aramamagara ngumva ngo misi we ngo none hose misi we ku kagari waruje gukora iki message RIB yaramamagaye ninzijyane ndazijyana uyu mwana bamutumaho uyu mwana navugiye imbere ya RIB ndababwira nti umwana akimara kunyandikira message zimeze gutya z'urukoza soni gutya ko ndakadayimoni ndakagini ntabwo yabyagwa n'igini njyewe mu maraso yanjye nibera ryamwonyeje ndarivumye ntagazangira kwitwa umwana wanjye azangira kwitwa umwana wanjye hari ibindi ntera zifashemo nubwo buryo umwana namuciye mu bana mubona wonyeje nuko byagenze Prosper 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 waratinyutse wawita umubyeyi ibere ryakose umwita igihe umwita kugira ngo ibyo bintu byemerwe cyangwa se kugira ngo kuko niba naramwisigiye ni iyo message bigaragare iyo message nayiza mwiti avuze ko avuze ko nabimwoherereje muri SMS iyo SMS nayiza ne kuko muri isome Prosper haba hari undi muntu wafashe telefone yawe akandika bene izo message. Yanjye Juliet ntagazi kwandika message. Buretse yaba ari umubwire Prosper. Urumva? Birashoboka ko haba ho risk telefone yakoreshejwe yandika izo message ikaba yatakara cyangwa se zigasibwa. Ariko iyo bibaye birebire haraho hari ahantu MTN yes igarura bya bintu uremeza udashidikanya ko message zigarutse zigarura message zose zandika sibyo ariko reka nkugaruka ngiyewe kasangwamo byagenda gute sindi buvuge ngo narayanditse nanubwo ndi buvuge ngo ntago nayanditse we nayizana sibyo cyangwa se mujye kuri MTN koko iyo SMS bayibahe urumva niza kugaragara ariko duhaye mu ndemera nsindwe ariko niza kuko niba uzi kutayanditse wagahakanye niza kuko ariko nanone reka umubyara w'umugabo w'umugabo uyu mubyeyi yari yahohereje ngo azisome mu mubaze nimba atarazisibye abasomere mesa izagifite azibasomere hari n'abantu bagahe babiri kuba warazimwoherereje kuba warazimwoherereje ntiyabyemera nubwo n'undi muntu wese udukurikiranye ntiyabyemera wanayandika nawo kandi noneho ukuri nyakuri muri fone yawe yareka w'intunga urutoki nacyo kintu dupfa n'ugatunga urutoki nyoko reka noneho tubyoroshye na RIB RIB ni umubyeyi sibyo RIB kandi warazimuhaye narageze zose ndazimwereka ubwo niba biri muri RIB no muri machine no muri machine babiremo ibyo ngivyo ntabwo njye ntanga umugabo umwe kuko ndabizi ko mwarashegeshe nabonye ukuri kwanyu ninuza ariko none ngera gutanga umugabo umwe nzajya nerekana ikibazo cyose ngize mu bantu bose none se mubyeyi nanone kankubaza ikibazo iryo jambo umwana yavuze ngo urakagore ni iki yaba yashize isoni nk'umwana wabyaye ryatuma umuca umwana se
nashaka kusaba imbabazi azazisaba. Umubyeyi akagumura nk'umubyeyi nazi. Akabura nikaboneke ni nyina w'umuntu. Ariko imivumo oya imivumo y'ababyeyi, imivumo y'ababyeyi. Ahisagira gutya agaragaza ko ntari nyina. Oya ntacyo. Wowe ugomba kwera ukera kuri we ukamuhimbabaze. Yewe se nzamubabarira. Nimara kuko imbabari na imbabazi nanone reka mubwire nibyo biko imbabazi nta imbabazi zitamvuye ntago rindya zitekereza ho gye ntago rindya mama muraho neza na kintu waduha ku gitekerezo cyo uyu mubyera eh ntabwo se ntanaka nta ndwaza wigeze ubona wenda bari nko muri rwaserera ngurebe wenda barimo batongana ngo bitega amatwi nk'umuntu nyine mbese muraho neza ndabona n'imyumbati yese koko ubu ngubu nta kintu na kimwe wabuziho aba bantu mbabona kuriya nago nari najya hari babona mvi byabo buranaje kubyumva ngo mbimenye neza ntago urumva ayo makuru byabe y'imibanire n'intuza nyine numva ko babanye nabi ariko nago ariko urabyumva nyine hari ukuntu muri karitsiye ibintu biba byumvikana sibyo akuntu muri karitsiye aba ingo ziba ziziranye iki n'iki bore byabo babanje kujya babona mu nzira ubona ari bazima ariko byagera mu rugo bigahinduka ntitubimenye ngo byadutunguye twumvise ngo babagabanyije umwagi ukwe n'undi ni ukuvuga ngo ubuyobozi nibwo bwaje burabagabanya bwabagabanyije se n'amana kumwe asigaranye bano ndakaba afite batatu ibyo sindabimenya neza sindabimenya abana bafite bafite barindwi ariko umwe afite batatu undi bane nyine ntago namenye umubare umwe asigaranye n'undi sinamenye wasigaranye ariko barabagabanyije barabagabanyije ubuyobozi nibwo bwari bubirimo yego murakoze cyane rega nayo ni amakuru kuko biba umugabo we ni umustari arazwi mu gihugu ndetse no hanze yacyo baramuzi rero iyo umugore yaraje avuga ibye tugeze ku mugabo aratubwira ati ntago nabaho ikiganiro muri kumwe n'uwo mugore kubera badahuza nyine ntago byari gukunda bishatse ko umugabo yari kugira utwa mubeshyeramo urumva atari byo umugabo yari kugira utwa mubeshyeramo niyo mpamvu yanze ko gutanga ayo makuru nyine buri muntu mubaza amakuru ye n'undi ukamubaza yiwe urumva abantu bafite confusion zigiye zitandukanye nk'umuntu wari ukiririmba nk'umuntu wari ukibwiriza ndetse atabana n'umugore ko yagera mu giterane akavuga ngo umugore wanjye yantumye ngo mbahe intashyo kandi ubona umva gahunda akora ntago ariza kuko rwose ubutumwa asohora ntago ari bwo mu gihe baba bataramara kwiyunga ngo bumvikane mu rugo urumva baratandukanye ariko agiye kuririmba akumvikanisha ko umugore yamuhaye intashyo ubwo nta nubwo nari nzi ko buriya yaba akiririmba izo ndirimbo aracyaririmba pe n'ubu hari amafishi ariho nyine ibyo ntago ari byo rwose nta nubwo binashoboka saa murakoze cyane murabibona twagenze urugendo rurerure murabibona no mu myumbati hose kuko iyi nkuru tuzajya tubazanira inkuru kugira ngo mubashe kubimenya neza mubashe gusobanukirwa neza uriya ari umuturanyi aravuga uti ni gute umuntu yaba yaratandukanye n'umugore akajya mu giterane akaririmba yarangiza akavuga ngo umugore yampaye intashyo kandi umugore batabana aho mwakumvamo ikintu gikomeye uriya mugore mamuraho mwatuvugishaho amagambo abiri mwatuvugisha mama keve mwatuvugishaho kugira muka njya bamwita mukanye agusuko ari kwiyahura kabiri kose bamugarura afite umugabo tuzaraharagura umugabo se umugabo afite umugabo tuzaraharagura afite umwana wa mugaye turamuzi ariko
Niko amakeve turi muri ibi bibazo turi kugira ngo tumenye makuru turi mu baturanye mbese mwiriwe neza amakeve yego muraho namwe abana aho neza gashere bite yego none se mama keve tuvuye kwa Silas Silas uramuzi kamera mapolo makuru uramuzi uyu mugore wigeze ujya kumukiza ngo bamukubise je wabikuye he je wabikuye nyine wigeze ujya kumukiza ndi kukubaza nyine aho wabikuye yarari mabimbwira nakubwiye ngo iki ibyo nyine nje abivuze dora kikuntu turi ya mugore yarambonye uvuga ibyuze aya nago hano ari mu rukiko oya ntago turi mu rukiko mu Rwanda buri munyarwanda wese yemeye gutanga amakuru y'ibyazi sibyo ibyo utazi ntago bitangaza sibyo ariko kuri iyo guhisha nyamaza ukuzi hari ubutwikira icyo bita ikinyoma urabiza ariko ko Silas atakibana n'uyu mugore we ngivyo ndabize yego rero uyu mugore ari Silas Silas aragira uti uyu mugore ni mubi uyu mugore nawe akagira uti Silas ni mubi hari byo umugore yatangaje kuri social media hari byo Silas amaje gutangaza gutangariza isi ku binyamakuru runaka byagiye bihabanza turahageze aratubwira uti nta muntu nemerewe guha ikiganiro ari kumwe n'uyu mugore ibyo byo nk'umuntu mbona uri mukuru ntago uri muri kamera inyuma ya kamera nasabye ko bazikora ko ntibyemewe umwana utagejeje imyaka uyufite leta yadufunga urumva bwo aho hantu nta kintu kirimo kuko ntago nge ndi ku ruhande rw'uyu mugore nta nubwo ndi ku ruhande rwa Silas ahubwo Silas ni umustar uyu mugore yaje avuga akarengane ke kuri social media ibi bintu bikomeye too much Silas atangira kwandika ko uwo mugore ibyo avuga ari ibinyoma n'ibindi n'ibindi ko afite inzandiko yamusinyishije ngo yarasambanwa nimba abagabo 9 nimba ari 7 hafi aho ngaho weho uyu mugore tuwaye tukizamuka mu muhanda utewe tunure mu mayara uti yigeze kungeza impamvu nakunze kumutuma mu kibazo nari kitabaye ngo yagutumyeho mu kibazo rero wa mugabo we nitwa Jesus Takizimana abantu mu rugo mu ngo z'abantu bamubyishye nanjye wanje haba byinshi haba byishye urumva batunze imikoro madamu wanjye hashya mu ngo z'abantu haba amabyishi urumva ariko mwebwe uko muri babiri ni mwe pfundo ry'ikibazo babiri ababurana ari babiri umwe abayigiza nkana urumva ntabwo najya kuvugira mu maporo ngo nuko isaha turi kumwe ntabwo najya kuvugira umugabo ngo nuko isaha ari epfo cyangwa araho ntazi bo ubwabo nibo bazi ikiri hagati yabo ariko se kuko yigeza gutumira Jewe nagiye njye ku bibazo byabo nagendaga numva nibyo numvaga nkajyayo nagenda nkaganira n'uyu mubyeyi nguyu akambwira uko ibibazo bimeze nkamwanihangana nico kiba mu bamama urumva niko zuba nyine niko zuba kwa ntakundi nkigendera ejo akambwira ati ngo nkubwire nkongera nkagenda ariko amakimbirane yo yabayeyo amakimbirane yagiye abayo nyine mu bantu abantu babara ntago babura ibintu n'ibindi bapfara ibyo ushobora kumva ku mugore wawe ukumva utakuyanga ubuyobozi bubagabanya warabimenye ntabyo nzi yego rero abandi baturanye batubwiye ko ntago mbizi rwose mana yanjye uyu mubyeyi yadutumyeho njye n'uwiwanjye ati muze mbabwire tujyayo tugiye yaratubwira ati ngiye ibibazo byo mu rugo birandenze narabahishe nk'inshuti zacu ariko ariko abibabwira Silas hari ntabwo yarahari nari narabibahishe asangara namubeshyeraga inshuti zacu ariko ejo mutazumva ngo nanapfuye mukasigara mwibaza ati se uyu muntu yishwe n'iki aradutekereza uko ibibazo bimeze turamubwira ati rero ihangane umugabo ntawe uhari abe yarahari twakanamuhamagaye tukumva icyo abivugaho tukumva ko twagira ute twabagira inama umugabo ntawe aruhari twebwe twaramwihanganishije nk'abantu b'inshuti kuko ni inshuti zacu turangije turagenda hagenda havuka utundi tubazo natwumva nkagenda nkegera uyu mubyeyi nawe arabizi yabikubwira nk'uko wenda abikubwiye kandi nkamubwira ati semeze gutakambwira ati bimeze gutya nkamubwira ntihangane mu kugabana kwabo rero ntago nagize ntushyiremo muri kamera ndi umuntu wo kujya muri kamera urumva ubwo rero
mu byukuri naje kumva nyine ngo bagabanye ngo umubyeyi yagiye yewe nyuma twaje no kuvugana ku telefone ambwa ati naragiye nabonye ntagira ute nabonye bitari gukunda abandi nyine ihangane niba ngombwa uzagaruka cyangwa namategeka azagira ute umvishe mu baturanye ngo nuwa musenye n'umuturanye nwa musenye n'umuturanye ari umuntu wakoze divorce vuba aha ngo niwe bijyane na Silas ntabwo ibyo bintu ntabwo ibyo bintu ariko byibuze wenda ati nyine ubundi nk'umuntu utuye hano muri karitsiye Silas ujye umubona rero kuberako nifitiye uturimo nkora mbyuka mu gitondo ngende pe mbyuka mu gitondo ngende nuko wizinduke nkagaruka nuko urakoze cyane urakoze cyane uri umubyeyi mwiza Imana iguhe umugisha cyane rero kerekanirwa mu rugo wenda yego nkuko rero twari basezeranije nkuko rwose twari basezeranije twe turi kugenda mu baturage duhuye n'umuntu rero duhuye n'umuntu wamuruhoye muri cya gihe yari yagiye kwiyahura ariko mukora interview mutunga uriya mugabo ataza kuzana gahira akakubita none rero mwese mudukurikire muraho neza papa murakoze uyu muvandimwe uyu mu mama yagiye kwiyahura kabiri tumukura ku kiyaga kabiri niho ibyo nabashije kubona Jason ni kumurongo yamutejeje umutwe ajya kwiyahura kabiri ibyo nabashije kubona nyasana abidufashe mu ishara ibyo warabibonye yarabyiboneye urabyumva yuko ari ibintu yiboneye n'amaso ye ni ibintu yiboneye n'amaso ye urumva rero ubwabyo iyi nkuru impamvu turi kuyibagezaho banyarwanda iki kibazo cyabaye ikibazo umugore uti nariyahuye sinamenye uko bahankuye umugabo uti ibyo umugore avuga ni ibinyoma niyo mpamvu twafashe intambwe tugenda ibirometero ntibuka turagenda tugera no ku rwego dutega amagare turagenda turavuga uti banyarwanda mugomba gukurikirana ukuri nyako mugakurikirana inzozi zacu TV mugakurikirana impanuro TV mugakurikirana kiranuka TV mugakurikirana karosi TV mukajya no kukuri nyako twe tukabaha inkuru by'ukuri ibintu turimo mumaje kubona ibintu byinshi ahashize aho twasuye madamu mwarabibonye dukomeza urwo rugendo icyo mbashije kubona nk'umuntu mukuru nuko ahantu hose twakandagiye Silas yabaganirije nicyo maje kubona cyo nkurikije ukuntu umugore yahingutse muri karitsiye nkurikije ukuntu abantu uri kubona bashaka gutanga amakuru ariko ntibavuge cyane ko Silas afite sentire noire uri kumva rero natwe turi mu rwike yuko ashobora kuzana amayigeri n'amayisoki byose agakubita agashwanyaguza yego yana ikoda hariya Thank you.